Mu minsi mikuru, iyo isi ituje gato, iyo imitima ifata umwanya wo gutekereza, nibwo nanjye mpagarara nkavuga ibiri mu mutima wanjye, nkabyaturira wowe. Wowe wabaye impano itateganyijwe ariko ikaza mu gihe cyari gikwiriye, nk'urumuri ruto rucana bucece, rukamurikira umutima utari uzi ko wijimye. Mu minsi mikuru abantu bahana impano, ariko njye impano yanjye ni wowe. Ni uko uhari, ni uko umpa amahoro, ni uko unyibutsa ko gukundwa bishoboka. Ndagukunda atari amagambo, ndagukunda mu bikorwa bya buri munsi, mu kinyabupfura cyawe, mu kwihangana kwawe, mu buryo umbwira utuje, mu buryo wumva niyo ntavuze. Wabaye inzu nduhukiramo iyo isi imaze kunaniza umutima, wabaye ijwi rituje rimbwira riti: "Uri mwiza koko ni kure." Mu minsi mikuru, iyo nshaka gusubiza amaso inyuma, nkibuka aho nari ndi, nkareba n'aho ndi ubu, menya ko urukundo rwawe rwari intambwe ntari nzi kandi nkeneye mu buzima bwanjye. Wowe nturi umukunzi gusa, uri inshuti, uri umufasha, uri uwo twasangiye inzozi, uri uwo twubakiranye ejo hazaza. Niyo tutaruzi imbere, turahashakana. Hari igihe umuntu unanirwa ariko umutima ukavuga, ukagira uti: "Uyu ni we, uyu ni we nshaka gusangira ibyishimo n'amarira mu minsi mikuru n'itari mikuru." Mu minsi mikuru, iyo indirimbo z'urukundo zumvikanye, njye numva izina ryawe. Iyo abantu baseka, njye mbona isura yawe. Iyo bavuga amahoro, njye numva umpumuriza. Ndagushimira ko uri uwo uri we, ko utahindutse ngo unshimishe, ko wamenyereye kumbona uko ndi, nanone ukamenyera kungaragaza uko ndi. Urukundo rwacu si urusaku, ni urutuje, ni urukura, ni urwubaka, nk'igiti gihingwa mu gihe cy'imvura, kigakura bucece ariko kigakomera. Mu minsi mikuru, ndifuza ko twazahora twibuka ko urukundo rutavugwa gusa, ahubwo rukorwa, rukabungabungwa kandi rukarindwa nk'ikintu cy'agaciro. Ndifuza ko buri munsi uzaba mukuru, atari mu matariki gusa, ahubwo mu mitima yacu, mu magambo yacu no mu byo dukorera abandi. Ndagusezeranya icyubahiro, ndagusezeranya ukuri, ndagusezeranya ko n'inzira yaba ndende nzagenda iruhande rwawe, si imbere, si inyuma, ahubwo turi kumwe. Mu minsi mikuru, iyo imvugo n'impano nto ariko iturutse mu mitima minini, umva neza aya magambo: uri uwo nkunda, uri uwo nshimira, uri uwo nifuza ejo hazaza hanjye.